nk'uko nari nabivuze mbere, abantu bose bagize uruhare muri iki kibazo cya malpractice bagomba guhanwa y'intangarugero. Umwarimu wakopeza abanyeshuri, uwo ntabwo aba ari umwarimu, ntakwiye kuba mu burezi, ntakwiye kuba mu burezi kuko ntabwo arera, ntabwo arera. Rero niturangiza iperereza twavuze, abo bizahama yuko bagize uruhare muri ibi bintu bazahanwa, ngira ngo niturangiza kubahana ntawe uzongera kubikora, kugira ngo bumve yuko iba ari ibintu utakumva gukurikiza rwose, kuko nk'uko Narcisse yarabivuze, tutabikemuye bizamunga uburezi. Ntabwo rero ari ibintu twakwihanganira, ni ibintu tugomba guca burundu bikavaho. Ubwo ibyo numvise nk'umunyamakuru ni uko uwo bizahama mbere na mbere azabanza yirukanwa. Ibyo ni byo wumvise. Yes, tubaye ikaze ndetse tubifuriza gukomeza kugubwa neza ndetse no kuryoherwa n'amakuru n'ibiganiro bigiye bitandukanye tujya tubagezaho buri munsi uko bwije nuko bukeye. Tasike urakaza neza kuri KC Kigali Connect, nkubwira ngo uringeze cyane kuba warahisemo kujya ukurikira amakuru yacu ndetse n'ibiganiro bigiye bitandukanye tugenda tukugezaho umunsi ku wundi. Hanyuma rero tugiye kuba twagaruka ku nkuru imaze iminsi irimo iracicikana, ndumva hashize nk'ibyumweru nka bibiri irimo iracicikana, ariko nanone tuyihuze n'ikiganiro Minisitiri w'uburezi ndetse n'umuyobozi mukuru wa NESA yagiranye n'ikinyamakuru RBA ku bijyanye n'iki kibazo, basobanura cyane cyane ku bijyanye no gukopera byaranze cyane ibi bizame, ndetse n'ababyeyi benshi bakaba barekarama bavuga ko amanota y'abanyeshuri babo cyangwa se abana babo atigeze asohoka, ibyabateye ikibazo cyane gikomeye ndetse ibyateye ingaruka kuri aba bana, kubera ko niba amanota yawe adasohotse uri umwana w'umunyeshuri, abandi bana yarasohotse, wowe ntusohoke ntiwibone kuri liste kandi wumva ko wakoze neza, ni ikibazo gikomeye cyane. Benshi bakaba barira bataka bavuga ko iki kibazo kigomba kubonerwa umuti. Muri iki kiganiro aba bayobozi bombi bagiranye n'ikinyamakuru RBA babisubije byose, bagaruka ku bijyanye n'ibibazo byaranze ibizamini, aho hagaragaye cyane ibijyanye no gukopera. Nibyo tugiye kuba twagarukaho, ariko nanone murabyibuka ko umunyeshuri bita Uwamariya Leontine yabaye uwa mbere ku rwego rw'igihugu, ariko ntiyatangazwa, ndetse byateje ikibazo gikomeye cyane ngo kubera ko batigeze bamufatisha kuri telefone ndetse ntibabona uburyo bamugeraho. Murabyibuka neza ko ngo ikibazo ngo cyabaye ngo umuntu bahamagaye bagasanga ntabwo ari umubyeyi we, ndetse nawe akemeza ko awo nguwo ari umwana we, ariko nanone baje kureba ibijyanye n'ubugenzuzi baza gusanga harabaye ikibazo muri systeme nomero, harimo ikosa rikomeye cyane, ariko nanone biza guterwa nuko ngo uyu mwana none aba kure, ari uwa kure, ibyatumye ngo ataboneka mu muhango wo guhemba babaye abambere. Ibyo ngibyo ntabwo ndi bubisubiremo, byabaye saga nyinshi cyane, abantu birabarakaza cyane, abantu benshi batangira no kugenda bapostinga bavuga ko harimo kuronda cyangwa se ironda. Murabyibuka bagenda bapostinga umuyobozi arimo aratanga ibihembo kuri Musonga Isimbi Ola, nawe wabaye uwa mbere, umunyeshuri nawe wabaye uwa mbere ku rwego rw'igihugu, wiga ku kigo cyangwa se wiga ku kigo cya Fawe Girls School, bavuga ko ngo yaba yaribiwe amanota, yaba harajemo ibintu bijyanye n'ironda. Ibi byose rero uraza kuba wasobanukirwa muri kiganiro abayobozi bagiranye n'ikinyamakuru RBA, bashe ko wamenya ese koko birashoboka ko umunyeshuri ashobora kuba yakopera ibizami, ese bigenda bite, ese
ni gute abarimu bashobora kuba bakopeza abanyeshuri? None se ni gute byo abanyeshuri bashobora kuba bakopera mu kizami? None se ni gute ubundi ibizamini bishobora kuba byabonwa cyangwa se ibibazo bishobora kuba byabonwa mbere bikabonwa n'abantu runaka bakabasha kuba baba bakopeza abanyeshuri? None se ko hari ibigo bigiye bitandukanye bigenda bishyirwa mu majwi biregwa ko ndetse bishinjwa ko ibyo bigo bigura amanota, bikagura amanota, bikwishyura amafaranga runaka kugira ngo bibashe kuza mu bya mbere. Ibyo ngibyo na His Excellency Paul Kagame yabivuzeho, aho hari ikigo cyishyuye amafaranga, aho yatanze n'urugero rw'amafaranga avuga 800,000 yahawe umuyobozi ukomeye mu bijyanye na education. Ayo mafaranga arayafata 800,000 gusa, aravuga uburyo abantu bashobora kuba bazira n'ubusa, ku buryo 800,000 ashobora kuba bagurisha igihugu, ukabasha kuba wakwica ibintu uko nguko. Abanenga bikomeye cyane, bigaragara ko ari ibibazo byahereye kera, ariko ugiye kumva ibisubizo byabyo muri iki kiganiro bagiranye n'ikinyamakuru cya RBA. Nk'uko nari nabivuze mbere, abantu bose bagize uruhare muri iki kibazo cya malpractice bagomba guhanwa y'intangarugero. Umwarimu wakopeza abanyeshuri, uwo ntabwo aba ari umwarimu, ntakwiye kuba mu burezi, ntakwiye kuba mu burezi kuko ntabwo arera, rero niturangiza iperereza twavuze, abo bizahama yuko bagize uruhare muri ibi bintu bazahanwa. ngira ngo niturangiza kubahana ntawe uzongera kubikora, kugira ngo bumve yuko ari ibintu utakumva gukurikiza rwose, kuko nk'uko Narcisse yarabivuze, tutabikemuye bizamunga uburezi. Ntabwo rero ari ibintu twakwihanganira, ni ibintu tugomba guca burundu bikavaho. Ubwo ibyo numvise nk'umunyamakuru ni uko uwo bizahama mbere na mbere azabanza yirukanwa. Ibyo ni byo wumvise. Bitandukanye n'ibyo muvuze Minisita. Ntabwo akwiriye kuba mu burezi, none yaguma yaba kiburimo. Ntabwo agomba, urumva bikurikizwa n'amategeko uko amategeko abigena, ariko ubundi ntabwo agomba kuba ari mu burezi. Ikindi gitekerezo ku mbuga nkoranyambaga twakiriye ni icy'uyu nguyu witwa Filosi, aravuga ati ibibazo ni byinshi, ariko ikibazo cyo gukopeza abana, bajye bafata abarimu bajye ku masite batazi mu yindi ntara n'abandi gutyo, ndetse no gukosora bigende gutyo, bityo bizaca umuco wo gukopeza abana. Dr. Bahati, muravuga iki kuri iki gitekerezo cya Filosi cyo gufata abantu ngo bakabajyana hirya no hino? Urebye ntabwo wenda kuba uko dupanga abantu bajya guhagararira ibizamini no kubikosora, urebye ari cyo kibazo cyane, ahubwo ikibazo ni iyo mico mibi, kuko urebye uko ibibazo twabibonye twabisesenguye, ntabwo biri hose. Ntabwo usanga ari ikibazo wenda rusange cy'igihugu, ahubwo biba biri ahantu abantu bafite iyo mico mibi yo gukopeza abana. Mu by'ukuri naho ngaho ikibazo twakirebera, tukagicisha mu gushyiraho ingamba zo guhana babigiyemo kugira ngo n'abandi bazinukwe, kuko n'ubundi uramutse niyo wabavanga gutyo, babandi n'ubundi bafite ya mico bashobora kubikora. So twarebera rero twakora iki kugira ngo bicike, kuko igitekerezo yaratanze kiranagoye, kuvana abantu mu ntara imwe ukabajyana mu yindi, logistics yazamo n'ibyakoreshwa byaba byinshi. Ahubwo ze muratekereza ko byatanga igisubizo ubundi? Nakeka ko ibyo ntabwo bikemura igisubizo, ariko bisa nk'aho bigenda bikimura. Ntibikemura ikibazo, ahubwo biragenda bifata ikibazo bikijyana ahandi. Ahubwo nk'uko DG yarabivuze, turebe icyakorwa kugira ngo bicike.
turebe icyakorwa kugira ngo n'umwarimu ashobore gukoresha ikizamini abana be atabakopeza. Kuko wibuke ko ikizamini cya leta ni kimwe kiba mu wa gatandatu wa primaire. Umwana aba yarize n'imyaka 5 ari kumwe na mwarimu. None se niba tugiye gukora ibyo ngibyo tuzatubikora muri buri mwaka, buri gihembwe, mwarimu se igihe arakoresha ikizamini aragikora ati? Niba adakoresha ikizamini kugira ngo arebe niba koko ibyo yigishije umwana yarabimenye, abone kujya ku kindi gice cyo kwigisha. Ni ukugira ngo tugere ahantu aho mwarimu yumva yuko ikizamini kigamije kumuha we feedback yo kuvuga ngo ibyo nigishije umwana yarabimenye, afite ubumenyi. Niba atabufite, mwarimu avuga ati ni ikindi kintu nakora kugira ngo uyu umwana arusheho kumenya, aho gutekereza ngo ikizamini ni ukugira ngo bakagikoresha gusa abana batsinde. Babimenye batabimenye, it's not the issue. Rero mureke dukorane kugira ngo iki kibazo tugikemure burundu, aho kuvuga ngo tukimurire hariya, kuko ntabwo twaba tugikemuye. Rero nibyo na Deje yaravuze, ahubwo twebwe turavuga nukuvuga ngo ni iki twakora. Yego abantu baranga bakaba abantu, uwo bicitse nawe ahanwe ku buryo nta wundi wakwifuza kubikora. Ariko abandi turebe uburyo dukorana, tukajya muri wa muco wo kwanga guhemuka, uhemukira abana. Ahubwo tujye mu muco wo kureba uburyo tubafasha kugira ngo biyubake, bige, bamenye, batere imbere. Hari uwari uvuze ati aho nta mahirwe icyitwa amanota meza cyaba gitanga ku buryo bihinduka impamyi y'abahatanira gukopera no gukopeza abana. Kenshi abana akaba aribo babigwamo ikintu cy'amanota meza ngo ku bigo by'amashuri uko abantu batondeka. Yavuze ati urugero imihigo y'amashuri n'uturere, icyo kintu cya visibility kutuma ngaragare neza ko nsindisha cyane, ati cyo nticyaba kiri, ntabwo navuga ngo bitanga amahirwe, ahubwo ubwo ni icyuho cy'abatekereza gukopera ari icyo ngicyo navuga ngo bashaka. Ati amahirwe ahabwa abana muri orientation y'ibigo byiza baba bazigaho nyuma yo gutsinda, nyine bakabakopeza kugira ngo koko n'abazagira abana bajya kuri bya bigo tuvuga ngo by'indashyikirwa. Ati ibyo si ibyuho inzego z'uburezi zarebaho niba nabyo bidashobora gutuma ibigo, abarezi, abayobozi b'ibigo bashaka gukopeza abana nyine kugira ngo bazagaragare nk'abakoze neza kurusha abandi. Minisitiri, nibyo ibyo avuga rwose nibyo. Ni ukuvuga ngo umuntu aravuga ati reka abana banjye batsinde. Hari uburyo bubiri abana bashobora gutsinda. Kuri yo bwakabaga ubigishe batsinde, hanyuma byerekane ko ishuri ryawe rikora neza. Kandi ni nayo mpamvu ubu ngubu tugenda dutangaza uburyo ishuri rikora, uteretse gusa mu wa gatandatu, abo ukereka uburyo rikora mu wa mbere, mu wa kabiri, mu wa gatatu, mu wa kane, mu wa gatanu, mu wa gatandatu. Impamvu ni uko wasanga amashuri amwe avuga ati ni mu wa gatandatu gusa niho bampimira, abo ugasanga hari n'amashuri yagira gutya akageza mu wa gatanu agasibiza abanyeshuri benshi kugira ngo abagiye mu wa gatandatu bose babe ari abahanga, bazatsinde ku rwego rwo hejuru. Kandi wareba muri 5e ugasanga buzuyemo. Ibyo rero uvuga ngo reka tujye tureba mu ma classes yose kugira ngo ishuri rikore neza. Igisha, fasha abana, ubakurikire muri remedial, urebe icyo bakeneye icyo ari cyo. Ikintu cyose ushobora ubikore gutyo, nibwo uteza imbere ishuri ryawe. Ntabwo ari ugukopeza aribyo biteza imbere ishuri ryawe. Icya kabiri, nkuko Deje yabivuze, mu bana 100 barangiza primaire, abana 7 nibo bonyine bajya muri boarding. Ni ukuvuga 93 biga bataha. Ntabwo rero dushobora kuzamura ireme ry'uburezi twitaye kuri
ba bandi 7 gusa. Tugomba kwita kuri ba bandi 93. Ubu rero imbaraga turiho turakora ni ukuzishyira muri aya mashuri wiga utaha, kugira ngo tuzamure ireme kuri ayo mashuri. Icyo gihe ndakeka ko ababyeyi bazajya banifuza ko umwana yiga ataha. Ingamba zo kugira ngo mubigereho kuri ayo mashuri y'abiga bataha nibwo nizihe mwafashe? Ingamba zo kugira iryo reme rizamuke ku mashuri y'abiga bataha, icyambere ni ukugira ngo, urazi ko twatangaje impinduka zerekeye abarimu, capacity y'abarimu ngo tuyizamure, training z'abarimu kugira ngo tuzikore mu buryo buri structured bufasha kuzamura ireme ry'uburezi ku mashuri. Ibi byose turabikora kugira ngo dushyire imbaraga muri ya mashuri. Hari ibyo twahinduye, wabonye bya capitation grant twongeje kugira ya mashuri y'abana biga bataha agire ibyo akeneye, abone n'ibyo akeneye byasaba amikoro akenewe. Ibi byose twari kugira ngo bizamure ireme ry'uburezi kuri ayo mashuri. Noneho ba bana 93 bajyayo bige neza, bige neza. Icyo gihe uzasanga kujya muri boarding school mu by'ukuri bitakira ibintu abantu birukira, nta kinyuranyo gihari. Kandi wibuke ko nkuko nabivuze, ni abana 7% nibo babijyamo, bajya mu bigo byiga bicumbikira abanyeshuri bavuye muri primaire bajya muri secondaire. Ahubwo twagwe no gutekereza, kuko urazi yuko hari n'abana bava mu wa 3 bajya mu wa 4 nabo bagashaka kujya kuri boarding school. Ibintu twagomba gutekerezaho ni ukuvuga ngo abo bana kuki tutabongereza ya mibare, ba bandi bo mu wa mbere wa kabiri wa gatatu bo bakajya biga bataha, niba ireme ry'uburezi kuri ya mashuri wiga utaha ryarazamutse rikagera kuri level imwe na boarding school. Ibi ni ibintu tugomba kureba kugira ngo abana bose bagire amahirwe angana. Nawe ubundi uzasanga ari 7% aribo, nicyo gituma nyubona nyine abantu bose bashaka kujya muri boarding. Bimwe muri ibyo ngibyo ni reputation iba yaragiye kuri ayo mashuri, ariko it doesn't match the reality. Ni ukuvuga ngo hari amashuri y'abana biga bataha usanga akora neza kandi yigisha neza. Rero ni ukugira ngo dushyire imbaraga muri ayo mashuri tuyazamure yose. Icyo gihe umubyeyi azaba afite aho umwana azajya hamunezeza hose. Tujye ku bindi bitekerezo nabyo twakiriye binyuze ku mbuga nkoranyambaga. Uyu yitwa Dan aravuga ngo how can NESA ensure that national examinations are appropriately designed and aligned with learners levels so that examinations results accurately reflect their abilities and competencies? Mu Kinyarwanda ni nko kuvuga ngo NESA irakora iki kugira ngo ibiva mu bizamini amanota abe ahuye koko n'ubushobozi n'ubumenyi umwana afite? Deje Bahati. Murakoze cyane. Ahangaha ndagira ngo mvugiye ko mu gutegura ibizamini bya leta tuyoborwa n'integanyanyigisho. Integanyanyigisho yarateganijwe ayishingiye ku bushobozi. Ubu ngubu buri somo na buri cyiciro by'abana biga haba harimo ibyo biga kandi hariho n'ibyo bagomba kugeraho nk'ubushobozi, kugira nk'ubushobozi igihe barangije kwiga ibyo biteganijwe. Ntabwo rero iyo dutegura ibizamini bya leta tujya hanze y'integanyanyigisho niyo tuyobora. Hanyuma ikindi cya kabiri ni uko hari amabwiriza tuba twarashyizeho ayobora gutegura ibyo bizamini bya leta, nayo mu by'ukuri tuyashyiraho dushingiye ku byo integanyanyigisho ivuga n'icyo tuba twiteze ku mwana wayize kuba azi n'ubushobozi kuba afite. Biratuyobora rero n'andi mabwiriza n'abo dukorana nabo mu gutegura ibizamini bya leta ku buryo dukora uko dushoboye tugakurikiza integanyanyigisho, ariko nanone tukamenya ngo turategurira ibizamini
abana bari ku kigero gitandukanye, ni nayo mpamvu usanga ibizamini biba birimo ibibazo nabyo biri ku kigero gitandukanye. Numva ari icyo ngicyo nasubiza uriya wari ubaje kiriya kibazo. Yavuze ngo ese minisita ko dusigaye tubona ibizamini bigera hanze nyamara bitari byakorwa, mu by'ukuri biba byavuye hehe? Ahubwo murebe muri NESA kuko mufitemo ababifitemo akaboko. Uyu ni umuntu aravuga ati ubwo biranjyana ku buryo ibizamini bitegurwa bigatunganywa kugeza bikozwe. Iyo process ubwo rugendo uko rukoze bikoze bite ku buryo hatabonekamo icyuho cyangwa ibyo avuga namwe mugenda mwarabibonye? Ndumva yarabajije minisita, wenda na Deje ubwo araza kugira icyo yongeraho. Yenda natangira noneho Deje agakomerezaho. Ngira ngo byafasha Deje atubwiye uburyo ibyo bizamini bikorwa kugira ngo abantu babyumve. Noneho urebe ahava ikibazo, kuko mu byo twabonye ubu ngubu ibibazo byose byari ku munsi w'ikizamini nyirizina, umunsi gikorwa nibwo hagaragaye ikibazo. Mu bibazo byose ubu ngubu dufite ni aho ngaho byari biturutse, ni ku munsi ikibazo cyari kirakorwa. Ariko byafasha abantu bumvise uburyo ibizamini bikorwa, uburyo bigera aho bikorera n'uburyo bitangwa, bitegurwa kugeza bikozwe, abantu mubamara impungenge cyangwa koko niba namwe iki cyuho mwarakibonye, kuko uyu waremeza ko ngo ibizamini bijya bijya hanze bitari igihe cyo kubikora kitaragera. Deje Bahati. Murakoze cyane. Ubundi ibizamini bya leta, urugendo rw'ibizamini bya leta rwabanijemo ibyiciro bigiye bitandukanye ngiye kugarukaho. Ikibanziriza ibindi mu gutegura ibizamini bya leta ni ugutegura icyo bita imishinga y'ibibazo. Imishinga y'ibibazo nk'uko nabivuze mu kanya iba ishingiye ku nteganyanyigisho tuba tugenderaho. Noneho nyuma yo gutegura iyo mishinga y'ibibazo hakazategurwa, dushingiye kuri iyo mishinga y'ibibazo hakategurwamo ibizamini nyirizina. Ibizamini nyirizina rero iyo bitegurwa, aho ngaho icyiciro cya mbere nacyo umutekano uba uhari, ni uko bitegurirwa ku mamashini, kuri za mudasobwa, mu by'ukuri ziba zifite umutekano ku buryo ntabwo washyiramo ikindi kintu ngo ukivanemo, ntabwo zishobora kujya kuri interineti, kandi ibyo bikorwa n'abakozi ba NESA bashingiye kuri ya mishinga y'ibibazo. Iyo rero ibizamini nyirizina bimaze gutegurwa, hakurikiraho igihe cyo kubicapa no kubitubura. Bikorwa mu mutekano mu by'ukuri usesuye, kuko icyo gikorwa cyose abakirimo cyo gucapa no gutubura ibizamini bya leta babitangira hagati nko mu kwa gatanu, ariko ababa bari muri icyo gikorwa baba bakorera hamwe, bari ahantu hamwe, ku buryo bahasohoka ikizamini cya nyuma cya leta gikozwe mu kwezi kwa munani. Kandi aho baba bari kumwe n'inzego zitandukanye z'umutekano dufatanya muri aka kazi, umutekano ubucunzwe w'ibizamini. Byamara rero gutuburwa, kubicapa no kubitubura, dukurikizaho kubishyikiriza, kubigeza ku mashuri y'aho bizakorerwa. Mbere y'uko bigezwa ku mashuri, bigezwa ku karere. Mu kubiherekeza bijya ku karere hajyana umukozi wa NESA na ya modoka nini biba birimo, ariko biba binarinzwe, mukorana n'inzego z'umutekano zigenda zibirinze. Bikagenda bikagera ku karere, naho ni ukuvuga ni akarere runaka, hakaba hari inzu bijyamo twita strong room, iba ifite umutekano, kandi iyo nzu irindwa nanone n'abashinzwe umutekano aho ku karere. Nyuma rero amashuri aho bizakorerwa, bakazajya baza gufata ibizamini bizakorerwa kuri shuri runaka, nabwo abo baza kubifata baba bari kumwe n'abashinzwe umutekano. Byagera ku ishuri aho bizakorerwa, tukabishyira muri ya nzu nayo ifite umutekano ijya kumera nk'iyo ku karere. Iyo nzu
mu by'ukuri bifite ingufuri nk'ebyiri ndetse n'inzu ushinzwe umutekano ahora areba igihe icyo ari cyo cyose. urufunguzo rukabikwa nande? ubundi aba ari imfunguzo ebyiri. Yego. Ubundi ku ishuri dukoreraho ikizamini haba hari umuyobozi w'iyo center exam, hari n'umwungirije. Za ngufuri navuze ebyiri, urufunguzo rumwe rubika umwe muri abo, umwe agatwara undi agatwara urundi, kandi urumva ko umwe ntabwo yafungura, muri make umwe ntiyafungura ngo ajyemo. No kujyamo rero ubu ngubu bajyamo ari batatu. Ni ukuvuga uyu munsi bagiye gufata ibizamini byo gukora, binjiramo uko ari abo babiri, bakanajyana nawe undi ushinzwe umutekano. Noneho bagafata ikizamini akireba bakagikuramo, hanyuma nk'uko minisitiri yabivuze, iyo rero bamaze kugifungura za saha zigeze, nibwo bya bindi byose twavuze babitangira. So niyo nzira ibizamini bya leta binyuramo kugira ngo bigere ku mashuri hama binakorwe. Twamara kubikora rero bakabikosora, tukabijyana aho bikosorerwa. Kubikosora byo nabyo bikosorwa mu itsinda ry'abantu baba bakosora ibyo bizamini, bo n'abarimu ari nabo mu by'ukuri badufashije gusesengura ibi ngibi twabonye, badushyikiriza report, natwe tuzirebyeho kuko tubona habaye ikibazo. Abarimu mu gukosora nibo bavumbuye ko barababwira bati nyabuna hano iyi ni akazi basanzwe bakora mu gukosora, bagenda bareba ibintu babona bitameze neza, yewe baba babonye byinshi buriya, baba babonye byinshi cyane, ariko bimwe bagakora inama bakabivugaho, bakavuga bati ibi nibyo tubona bikwiye gushyikirizwa inzego kugira ngo bifatweho icyemezo. Kuri mwebwe rero mukurikije uko sisiteme yose ikoze kuva ikizamini gitegurwa kugera gikozwe, nta cyuho gihari cy'uburyo ikizamini cyajya hanze atari umunsi wo kugikora? Kugeza ubu ntacyo cyuho ntacyo. Yavuze ati murebe muri NESA niba atari umuntu wo muri NESA ububizi warabibonye. Yenda abivuze bavuga ati kubera kuri muri NESA, ariko ngira ngo wumvise process uko ikora. Buri process irimo security. Rero usanga simuze ko biba impossible, ariko byaba bikomeye ko ikizamini gicika kikavamo kikajya hanze. Ariko ibyo twabonye ubu ngubu ni ibyabaye ku munsi ikizamini cyakoreweho. Nibyo bibazo turiho turareba, ariko turareviewinga process yose nyine. Ubwo hari ibi ni igihuha rero, iyo umuntu avuze ngo hari igihe ibizamini ngo bijya hanze igihe kitageze, ubwo ni igihuha nacyo. Aramutse ari nka case afite, akaba afite ibimenyetso, yabadufashije. Mwe ntabwo murabibona? Ntabyo turabona kugeza ubu ngubu.